Mwaramutse neza. Iki gitondo turasangira ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro ibice 27. Itangiriro ibice 27 duhereye ku murongo wa mbere. Haranditswe ngo Isaka ashaje, amaso yamaze kuba ibirorirori, amagana imfura ye Esawu ati mwana wanjye, aritaba ati karame. Aramubwira ati dore ndi umusaza, sinzi igihe nzapfira, none ndakwinginze ndibyo uhigisha ikirimbakiwe n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba umpigire umuhigo, unekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, uzinzanire nzirye mbone kuguhesha umugisha ntarapfa. Rebeka yumva Isaka abwira umwana we Esawu. Esawu ajya mu ishyamba guhiga ngo ahigurire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati numvise so abwiriye Esawu mwene se ati mpigurire umuhigo, untekere inyama ziryoshye nzirye nguheshe umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. None mwana wanjye, umvira ibyo ngiye kugutegeka. Jya mu mukumbi unzanire abana b'ihene beza 2, nanjye ndabatekera so b'inyama ziryoshye zimeze nk'izo akunda. Nawe uzishyire so azirya guhesha umugisha atarapfa. Kambe nsubikiye aha. Muri Timoteyo haranditswe ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Ariko iyo mbitekerejeho cyane mbona abantu batutabyizera nk'uko Imana ibishaka. Haranditswe ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Icya kabiri, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Icya gatatu, kumwemeza ibyaha bye, kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Noneho wakomeza ahandi haravuga ngo uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza. Birumvikana ko nta byanditswe byahigitswe, ni ibyanditswe byera byose. Noneho Pawulo yandikira Timoteyo ngo mu buto bwawe warabimenye ibyanditswe byera bifite umumaro umenyesha umuntu ubwenge bumuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Yesu. Rero muri ibyo byanditswe byera Bibiliya ivuga n'Itangiriro ibice 27 harimo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bifite umumaro umwe wo kwigisha umuntu, kumwemeza ibyaha bye, nyuma ntibimusige gutyo ibyanditswe bikamutunganya. Noneho rero mu Itangiriro nanjye nkibwirwa iyi nkuru ntibazaga ukuntu ishobora kuvamo inyigisho y'agakiza, mva ntabyumva. Ariko niba ijambo rivuga ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bifite umumaro wo gukiza umuntu, bigombe bibe biri mu bwiru hano bw'ukuntu umuntu ashobora kuba yakira. Rero abakera batagiye basobanukirwa umutima w'Imana nka Esawu, uyu nabo ubu ni uko. Urasoma inkuru y'umusamariya mwiza, umuntu agahita yibwira ko asabwa kuba umusamariya mwiza, nta kindi kintu aba yumva kiri muri iyo nkuru. Ariko ibyo mwibuke byitwa ishingiro ry'umuntu. Umuntu akibona ikintu uko akibona ahita abyizera, yizera uko abibona. Nyamara haranditswe ngo kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Ese kwizera bivuze iki? Mu Baheburayo ibice 11 haravuga ngo kwizera ni uguhamya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Guhamya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Kandi kwizera niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri, ibyo tutareba. Noneho iyo usomye Abaheburayo ibice 11 umurongo wa 7 haravuga ngo byatumye Nowa yabwiwe n'Imana ko hazabaho umwuzure. Nowa arabyemera.
nyamara ibyo bihe ntibyerekanaga ko umwuzure ushoboka. Hariho izuba, hariho ibihe ubwo uyu mwuzure imvura iramukira ku muryango byakorohera kumva ko amaherezo y'iyo mvura azabyara umwuzure, ariko ubwo uyu mwuzure nta gitonyanga, ahubwo ubutaka bwumye, ubona nta n'igicu. Ntubizi ko umwuzure urumva byagendanaga n'imvura, kandi imvura buriya utangira kuyirebera ku bicu. Rero yarabyemeye. Handitswe ngo kwizera niko kwatumye Nowa atinya Imana amaze kuburirwa nayo iby'ibitaraboneka. Imana yamuburiye ibitaraboneka ariko arabyemera. Iby'ibitaraboneka akabaza inkingi yo gukiza abo mu nzu ye, ariyo yacishije iteka ry'abari mu isi. Haragwa gukiranuka kuzanwa no kwizera. Kwizera, mwibuke hano hajemo imvugo ivuga ngo yatinye Imana amaze kuburirwa nayo iby'ibitaraboneka. Kwemera ibyo gusa utiriwe ujya kugusiganuza. Niyo mpamvu Toma, intumwa ya Yesu, umwe Toma, Yesu yababwiye ko ari uzutse, amusaba ibimenyetso byo kumwemera, agakora mu biganza bye no mu mbavu aho bateye icumu. Uvuga arashaka kubanza kubona ibihamya. None ngo kwizera ni iki? Kumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya. Bipfa kuba bivuzwe n'Imana, niyo mpamvu byitwa ibyiringirwa. Udashidikanya ko bitazaba. Kandi kwizera niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Ntabyo tureba, ariko kwizera kuduhamiriza ibyo tutareba ngo ni iby'ukuri. Kwizera kurabiduhamiriza. Tugihora tubyigishwa, ariko iyo wizeye ntabwo wemera ko uri umunyabyaha, nubwo ibyo ubona ari ukuri we. Ibyo ubona ni ukuri we, ariko iyo wizeye uvuga ko utakiri we. Kubera iki? Gutumbira Yesu. Iyo uri kureba kuri Yesu ntuba uri kiri kwirebaho. Uri kureba kuri Yesu usanga nta kintu n'icyo atakoze kugira ngo asohoze gukiranuka. Muri Daniyeli haranditswe ngo ibicumuro bicibwe, gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranuka ku iteka. None gukiranirwa kwatangiwe impongano. Abantu benshi rero bo bashaka kwiringira ibyo babona. Gukiranirwa kwatangiwe impongano, haje gukiranuka ku iteka, ngo ahera cyane hasigwa amavuta. Abahanuzi bagiye babihanura. Birananditswe ngo abahanuzi baramuhamije, bahamije Yesu ataranaza, bavuga yuko umwizera wese azababarirwa ibyaha bye ku bw'izina rye, izina rya Yesu. None umuntu we kuko akurikira ibyo areba, ntabwo yemera ko gukiranirwa kwatangiwe impongano haje gukiranuka, ahubwo abantu bahora batura gukiranirwa kwabo. Bahora bagengwa n'ibigaragara. Kabishyika bavuze ko tuyobya, ahari tuba tuvuga ibintu bitaboneka. Umugani umuntu akumva ibyo abona uri gusa n'umujijisha. Noneho rero dukomeje kuri iyo ngingo y'ukwizera, n'ikindi cya kabiri cyitwa ishingiro ry'umuntu, standard cyangwa standard. Tubasha kubona nta murimo w'Imana wigeze ukoreka binyuze mu mirebere y'abantu. Yohana 2:2, ubukwe bw'Ikana y'i Galilaya, Mariya yabwiye abahereza ngo icyo ababwira cyose mugikore. Yarabizi ko Yesu ko biri kose ari buvuge ibintu batari bwumve, ibintu bari bwumve bitavugitse. Babyita Cyongereza weird. Sound is weird, ibintu kumva ntibivugitse. Yesu koko arababwira ngo mwuzuze intango amazi. Intango ngo hari nk'intango zagenewe umuhango w'Abayuda wo kwiyeza. Izo ntango ntabwo zari zaragenewe gukoreshwa baziteguramo ibyo kunywa, ngo zari zaragenewe kwiyeza nk'uko umuhango w'Abayuda wari uri. Maze Yesu ati muzuzuza amazi. Ahantu bati batubwiye ngo
icyo atubwira cyose tugikore, ariko ushatse gukoresha logike ntabwo wabikora. n'izo logike zabakozeho nyuma barihana. logike kuri aburamu ahubwo Ezekiyeli azaba imbere yawe, yabwirwaga ko azabyara umwana na Sara, uzava ku rukiryi rwawe na Sara, yareba imyaka yawe akabona bitavamo. Icya kabiri, Sara aramubwira ngo ahubwo se ntiwareba ukuntu umubyarana na Hagari, ababyaye Ishimayeli. Ariko Imana irabyanga, imubwira ko azabona umwana we na Sara bombi. Ntabwo yabyumvaga, bimutwara imyaka 25. Nyuma nibwo yaje kwiringira isezerano ryonyine. Ugarutse kuri Matayo, havuga inkuru ya Elizabeti na Zakariya. Zakariya nawe yumvaga ibyo bintu bitumvikana ko azabyara, kandi ari kuvugana na marayika. Hari ibyo ugira ngo ntiwizera kuko ubwirizwa n'umuntu nkawe, ariko Ezekiyeli yavuganye nande? Zakariya yavuganye na marayika Gaburiyeli. Hari n'aho marayika yavuze ngo ndi Gaburiyeli, marayika uhagarara imbere y'Imana. Ariko ibyo n'ubundi umuntu utizeye, tutari bwizere, ibyo ntibyamukanga. Ubanza n'Imana ubwayo yiyiziye. Biranditswe ariko ngo umukungu na Lazaro. Umukungu ngo yagezeyo ikuzimu arababara cyane, ngo abwira Aburahamu ngo ohereza nde? Aburire bene wacu nsize. Maze Aburahamu ngo aramusubiza ngo naho bazuka bakajya kubahamiriza ntabwo babyemera. Ikibazo cy'umuntu kiba ari ikihe? Mu bukwe bw'Ikana rero barumvira, basuka amazi, buzuza intango amazi nk'uko yabivuze. Ababwira ikintu noneho kiri weird, nacyo kitumvikana. Mudahe mushyire umusangwa mukuru. Nta nubwo yavuze mudahe mwebwe musanzwe, muhere kuyoboye hano aba ari we muhereza. Ahantu rero bakunda kugira icyitwa objection mu mutima w'umuntu. Barabikora, bari babibwiwe. Mu kiganza ari byitwa briefing. Barabikora. Kera rero iyo usoma Bibiliya usanga hari abami bajyaga gutera igitero bakabanza kubaza abahanuzi. Hari umuhanuzi wababwiraga ngo nimwishyire mu maboko y'abanzi. Ibaze nawe ugabye igitero ukumva nk'umuntu arakubwira ngo Imana ishaka ko wigabiza umwanzi ngo umanike amaboko, kandi uri intwari nawe ushaka kurwana. Niyo mpamvu hari umwami umwe wanze umuhanuzi ngo yampanurire ibyo ntashaka. Nicyo bapfuye. None arashaka guhanurirwa ibyo ashaka. Bivuze ngo umuntu ntabwo aba ashaka babyita kuvuvuka, guhinyuka. Ntabwo umuntu akunda kuva ku narijye, aho niyo Satani adushoborera. Hanyuma baradaha, baramushyira, asomye hari itsamura. Icyambere izo ntango ntizari zaragenewe iyo gahunda. Ikindi, ibyo basutsemo barabizi. Ubwo bagiye bazi ko ibyo badashye ni ibyo basutsemo. Ari byo iki? Amazi. Ariko uwo nguwo wanyweye ntiyavuze amazi. Mpamvu kwizera ni ikintu gikomeye cyane, ni ukutwara ibivuzwe n'Imana gusa. Rero ngo Nowa yaburiwe nawe ibitaraboneka, ariko arabyemera, tangira kubaza inkuge. Niba nibuka neza mu gihe cy'imyaka 120, ibaze. Ubwo ntiwaba warabivuyemo. Ariko icyapfa ni uko ijwi ry'Imana ryari ryaravuganye nawe. Isi yuzuye urugomo rwinshi, nzabarimburana n'isi. Ariko wibarize inkuge mu giti cyitwa goferu, ucemo ibyumba, wihoma ubushishi imbere n'inyuma. Mu buri itangira ibice 7, Imana igenda imuyobora. Kandi ibyo byarabaye, nubwo byabaye mu myaka myinshi tutamenya, ariko tubyizera ko byabaye, ko twizera Bibiliya.
none ni ryari iby'Imana byigeze byumvikana, ariko se ni ryari umuntu yabyizeye ntibisohore? Ni bibiri. Ni ryari wavuga ngo muri iyi nkuru iby'Imana byarimo birumvikana? Mu Bami ba kabiri ibice 7 haranditswe ngo ejo nk'iki gihe, ubwo ndavuga mu mirongo ya mbere kugera ku wa 3, hari inzara nyinshi iteye ubwoba. Hari inzara yateye mu Rwanda ngo bakajya barya inguri z'insina. Inguri z'insina abantu barazizi. Ubundi n'inguri z'amateke bavuga ko ari iz'ingurube, ariko icyo gihe zo nta n'izo wari bupfe kubona, twaryaga iz'insina. Hari imyumbati iba mu moko abiri, hari iyitwa ngo imiribwa, ubwo urumva iraribwa, hari niyo bajya bita gitaminsi. Ariko imyumbati y'inzara yateraga, ndabyibuka iwacu, niyo bita ko atari iribwa. Iyo itaribwa barayishyiraga mu mazi agashira iminsi, amazi akayikuramo ubusharire, bakayanika, bakayikoramo ifu cyangwa se bakayiteka, ariko bakoze iyo gahunda yo kuyikuramo ubusharire. Ariko iyo inzara iteye, ibyo ntibikiba, amabwiriza ntaba agihari. So iyo inzara idahari, iyo uriye iyo yitwa gitaminsi urapfa. Ariko iyo hariho inzara nta muntu ujya upfa, kandi barayiryaga ndabizi. Ntabwo barindiraga ya minsi yo kuyishyira mu mazi n'ibiki. Sinzi uko biyeranjaga, ariko ntawigeraga anapfa. Ubundi ubanza umuntu yicwa n'ibitekerezo. Noneho ibihe rero by'i Samariya aho Elisa yahanuriye ngo ejo nk'iki gihe indengo y'ifu y'ingezi izagurwa shekeli 1, icyo gihe ho baryaga amahurunguru y'inuma, bakarya ibihanga by'indogobe, nta kiribwa cyari gihari. Niyo mpamvu bahise bumva umutware umwami yegamiraga, ahise yumva ibyo bintu bitavugitse. Ariko amaherezo byarasohoye. Ababembe 4 nibo bakoreshejwe n'Imana, ahubwo ibyo kurya biva mu banzi b'Abasiriya. Ingabo z'Abasiriya zari mu mahema, zari zaragose Samariya. Ariko se ugarutse imbere gato mu Bami ba kabiri ibice 5 ho, ese Namani yakize ibibembe ate? Iyo usomye muri Luka ngo ibice 4 handitswe ngo muri Isirayeli hari ababembe benshi, ariko ntihakize n'umwe keretse Namani w'Umusiriya. Noneho tugaruke inyuma gato, si uyu mukobwa w'umunyagano wari kwa Namani akabwira nyirabuja ngo kandi databuja yagisa i Samariya Isirayeli hariyo umugaragu w'Imana yamukiza ibibembe. None soma muri Luka ibice 4 haravuga ngo ntihakize n'umwe uretse Namani w'Umusiriya. None urumva ubundi uyu mukobwa yari yarabonye ari inde ukiri ibibembe, kumva nta n'umwe muri Isirayeli wari warakize. We yarazi yuko mu Mana harimo ubushobozi, ntabwo yiriwe arindira icyitwa reference cyangwa ingero z'abakize. Kwizera rero nanone ntibintu gufatira no kuri reference, ibyitegererezo ntabwo ari ngombwa, upfa kuba ubizi ko ari ibivuzwe n'Imana. None rero icyo gihe Namani se ntiyakize ibibembe? Ntihakize n'umwe keretse Namani w'Umusiriya. Ubwo ni nawe wari ukize bwa mbere ibibembe. Jya muri Yorodani widumburemo 7, uravamo umubiri uhumanutse. Arabyanga, nuko tumera. Arabyanga, akareba uburyo yumva yagakizemo, akabona atari bwo buryo ayobowemo ngo akire. Ibintu by'Imana nta na hamwe mu nkuru zabyo uzajya wumva ari ibintu byumvikaniraga, babibwirwaga. Hanyuma na Yeremiya yababwiye Imana ukuntu atumva, ukuntu imutuma kubwira abantu ariko ntitume babyumva, ahubwo bikamugora. Arangije arayibwira ngo waranshutse nemera gushukwa. Ni nk'uvuga ibintu utuma nkora babifitiye rezita ko batananyumva. Waranshutse nemera gushukwa. Niyo mpamvu yongeyeho n'ijambo rivuga ngo undusha amaboko. Abwira Imana undusha amaboko nicyo gituma unsinda. Hari n'igihe ujya ubwiriza ubutumwa umuntu ntabwumve, wahabwiriza undi reka ukabona
wapi wabwira undi wapi. Yesu Imana ubundi koma ngo ishaka ko abantu bakizwa bakamenya ukuri, uzi ko umuntu abibabwiye bakabyanga. Ishaka ko bakizwa nyine kuki itari kunyereka ko bari gukira. Ariko supiki wakoze ibikureba gusa, ibindi kubakiza si ibyawe, ibyo wasengera byonyine. Yeremiya nawe yabwiraga abantu ntibabyumve, ariko yatura neza ati Uwiteka undusha amaboko, nicyo gituma unsinda. Ntacyo gutsindwa n'Uwiteka, nibyo byiza. Hakugira ngo ushake kumutsinda ari wowe wumva ko iby'Uwiteka nibyo bitavugitse. Mu itangiriro y'ibice 27 twasomye, kansomemo 1. Iyi nkuru ivuga ibintu by'agakiza neza neza. Umusaza yahamaga umuhungu we w'imfura ngo amuhe umugisha mu maso y'Uwiteka, kandi koko ngo umwana w'imfura niwe wahabwaga umugisha na se. Muri Isirayeli babyita birthright, ni uburenganzira bw'umwana wavutse mbere. Ese kubera iki Yakobo ari we watwaye uwo mugisha? Abenshi bajya babyita ko yariganyije na nyina, yabaye umubyeyi gito. Nyine usoma ubona ari byo, nose ko umugisha n'ubundi amabwiriza yavugaga ko ari uw'umwana w'imfura, ubundi mama we koko yagiye kubyivanga amata. Ariko si ibi birasobanura iki? Hari ibintu uyu muntu yabwiwe ari nabyo abubu bagendera ku mategeko bagenderaho bagakosa ntibamenye ko bari gukosa. Umurongo wa 3 turavuga ngo ndakwinginze enda ibyo uhigisha ikirimba cyawe n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba umpigireyo umuhigo. Ibi byose ubu biri kubwirwa Esawu ngo abikore, ariko hari ibyo yari ashoboye, hari n'ibyo yagombaga gutekereza kabiri agasanga ntabyo ari bushobore. Kandi birumvikana uyu ni umugisha ari buhabwe hari icyo yakoze, a condition. So untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, urazihiga uzizane uziteke. 3 si ugupfa guteka, bihuze n'umutima, bihuze n'umutima w'Imana. Hanyuma zihuze nuko ise Isaka abishaka. Uzinzanire nzirye mbone kuguhesha umugisha. Aho ngaho ntiyiriwe atekereza kabiri, ntabwo yatekereje kabiri. Yari butekereza ati guhigaho n'ibyanjye, ariko si ubu ndabiteka binyure data, bimunyure wapi? We yaragiye arabikora gusa. Hano rero mama wabo arabyumva, Rebeka yumvise akabwira umwana we Esawu ajya mu ishyamba guhiga ngo ahigurire se umuhigo. Agiye kubikora. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati numvise se abwira Esawu mwene se ati mpigurire umuhigo untekere inyama ziryoshye nzirye, ngo uheshereze umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Maze rero Rebeka abwira Yakobo ibi bikurikira: nuko mwana wanjye wumvira ibyo ngiye kugutegeka, jya mu mukumbi unzanire abana b'ihene beza 2, nanjye ndabatekera so b'inyama ziryoshye zimeze nk'izo akunda. Noneho aha ngaha ntabwo ari Yakobo uri bukore uwo murimo, ahubwo ni Rebeka uri bubikore. Noneho we azi neza icyitwa test, icyanga cy'uburyo Isaka ari bugubwe neza, ari bubyemere. Maze Yakobo asubiza Rebeka nyina ati dore Esawu mukuru wanjye ni cyoya, ngeweho umubiri wanjye ni umurembe. Ahari data yankorakora yari abizi, banza njye njya nibaza, banza byari bizwi koko ko iyo umwana agiye guhabwa umugisha hariho ko se banza yarajyaga bakorakora, kuko ngo ntabwo yarebaga, ngo amaso ye yari ibirorirori. Noneho umuhungu ahita agira logique ati nankorakora akamenya ko ndi umuriganya. Ubundi ninde umubwiye ko ari kuriganya? Ariko ni ku isi bivuga, iyo ujya kugutsindira ibitari ibyawe uriganya. Nkizanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha. Ibiro ni by'abantu iyo babwiwe ijambo ry'Imana nako kanya uhita ubona ari kubeshya. Rebeka yayoboye Yakobo akumva ntabwo abyumva.
maze Rebeka amubwira icya kabiri. Nyina aramubwira ati mwana wanjye umuvumo wawe ari byo ubaho, nyumvira gusa ugende uzinzanire. Noneho tubigereranye nk'amasezerano abiri. Isezerano rya kera ryasobanuraga ko umugisha uwubona ariko wabanje kugira ibyo ukora. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo Imana yose, imigisha izakuzaho ikugereho. Abantu rero byaratunaniye, ntabwo twigeze tubyumvira. None Esawu nawe ko yangabona umugisha hari ibyo ari bukore, kandi ntiyatekereje ko hari ibyo adashoboye. Ntabwo yari asanzwe atekera se Isaka. Bivuze rero ngo ibyo byo kurya ntibyari bunahuze n'umutima wa Isaka. Ariko Rebeka nyina ari nawe mugore wa Isaka we yari abishoboye. Yakobo rero wabwiwe iki? Kumvira gusa. Hari umuntu umwe wambwiye ngo kuyobora biratunanira, ariko ukuntu twabuze byose, ngo no kuyoboka nabyo bikatunanira. Umuntu ananirwa kumvira ngo ayoboke, kandi yahabwa inshingano ngo anayobore nabyo bikamunanira. Yabaye uyoboka wenda nabyo wapi, kuko buri muntu yifitemo inarijye. Aha rero nubwo yari umwana, Yakobo yabwiye nyina ati ashobora kuba unshutse ninizanira umuvumo. None ari kwita ko yaba ariganyije, ariko buriya ni ukutamenya. Nta nubwo yari ariganije, niko Imana yavuze. Byavuzwe mu Itangiriro 25, ariko we kuko adafite ayo makuru ari kubyita ko arigiye kuriganya. Imana yabwiye Rebeka atwite ati umukuru azaba umugaragu w'umutoya. Wari gusohoza ibyo Imana yamubwiye nta nubwo akiri muri ya mahame yandi. Byanditswe mu Itangiriro 25:23. Uwiteka aramusubiza ati inda yawe irimo amahanga abiri, amoko abiri azatandukana ahereye igihe azavira mu mara yawe. Ubwoko bumwe buzarusha ubundi amaboko, umukuru azaba umugaragu w'umuto. Maze icyo gihe cyo kubyara kwe gisohoye, zari impanga mu nda ye. Gakura avuka atukura ari cyoya nk'umwenda w'ubwoya, bamwita Esawu. Hakurikiraho gato afashe agatsinsino ka Esawu, bamwita Yakobo. Kandi Isaka yari amaze imyaka 60 avutse ubwo Rebeka yababyaraga. Umukuru azaba umugaragu w'umuto. None ibi yabibwiwe n'Imana amaze no kuyibaza. Umurongo wa 22 uravuga ngo abana bakiranira mu nda ye. Aribaza ati ubwo bimeze bityo ibi bimbereyeho iki? Aragenda ajya kubaza Uwiteka. Uwiteka aramusubiza ati umukuru azaba umugaragu w'umuto. None hano Yakobo arimo arabwira nyina ngo agiye ngo ibyo ni ukuriganya. Ibyo ntabwo byari ukuriganya. Rero icyo dusabwa, tujya tugira ingingo nyinshi twigisha ubutumwa. Kugira ngo umuntu yemerwe n'Imana, hari topic tujya dukomozaho. Umuntu yakora iki ngo yemerwe n'Imana? Hari abantu bajya bagerageza byinshi, ariko icy'ingenzi ni ukwizera. Se kwizera ni iki? Ni ukumvira gusa nyine ijambo ry'Imana. Hari ukuntu mbyumva yego, ariko kanumvira ibivuzwe n'ijambo ry'Imana. Hari ukuntu buri muntu wese aba yumva ibintu. Ni nako Petero yasubije Yesu, twakesheje ijoro turoba ntitwagira icyo dufata, ariko kuko bivuze reka tubikore. Abikorera kuko Yesu abivuze, ariko ubusanzwe ntibaroba ku manywa, baroba nijoro. Arabikorera kuko Yesu abivuze. Rero ahangaha Yakobo yarahiriwe, kandi si uko hari ikindi yakoze. Ni uko gusa Rebeka yakomeje amuyobora ngo byatangiye umurongo w'8 amubwira ngo umvira ibi ngiye kugutegeka. Jya mu mukumbi unzanira abana b'intama 2 beza. Icya kabiri yavuze mu murongo wa 13, umuvumo wawe ari njye ubaho, nyumvira gusa. Wowe ujye ukora icyo kumvira gusa. Rero twumvira ijambo ry'Imana byonyine.
ubwaryo risohoza ibyo ritubwira utitaye ku bihe n'ukuntu we wabyumvaga. Reka nsubikire hano.